Yeyeyeyeyeye, agacaca agacaca agacaca, aho ibibazo bikemukira mu gacaca, ni agacaca agacaca agacaca, twikemurira ibibazo twicaye mu gacaca gacaca. Mutuze twumvikane. Turabanza tubaze hano ikibazo gihari. Mwibuka ko hano twaje mu gacaca kugira ngo ducoce ibibazo byacu biri mu mudugudu wacu. Ibyo rwose muyobozi. None rero aha ngaha hari ikibazo. Ufite ikibazo nabanza tubwire ikibazo yahuye nacyo, noneho namwe nk'abaturage dutuze maze tugicoce kandi igisubizo kiraboneka. Muyobozi, njyewe mfite ikibazo. Uno muhungu yamfashe ku ngufu, none ndabimubwira akabihakana, kandi rwose yamfashe duhuye, nta gahunda twari dufitanye, nta bintu byinshi twagiranaga usibye guhurira mu nzira, twarahuye ahita amfata gutyo. Wowe uregwa birabyumva gute? Nibyo kuko warabikoze byarabaye cyangwa barakubeshyera? Murakoze kubona ijambo. Amazina yanjye nitwa Rubori. Nk'uko uyu mukobwa abivuga arambeshyera. Uyu mukobwa ntabwo namuteye inda nk'uko abivuga, kubera ko umwanya wo kumutera inda njye nta n'ubwo muzi. Tuve mu kigare. Ubwo rero ahantu avuga namutereye inda arahambwira njye nayimutereye, hanyuma abone gutanga icyo kibazo, kubera ko njye ndumva arimo ambeshyera pe. Natunguwe no kumva mumpamagara ngo nze nitabe. Murakoze cyane. Abaturage namwe mukomeze mutege amatwi mwumve. Ni igitekerezo cyiza. Reka mbanze mbaze uyu mukobwa ufite ikibazo, iyo nda bayiguteye ryari, byabaye ryari? Bwana muyobozi, hashize amezi 4 ibyo bibaye. Wariyahora mu kabari wawe. Amezi 4? None amezi 4 ashize ko ari menshi, kuki icyo gihe cyose gititaye ngo tuve nk'ubuyobozi icyano mu gacaca icyo kibazo tube twaragikemuye? Njyewe ikibazo naje kugira narabimubwiye, ndamubwira ati nimba ubyihakanye nzajya kukurega, arambwira ngo ninibeshya nkamurega ngo tuzahura n'ubundi ahita anyica. Impamvu itumye nza ni uko abaturage bagumye baruka iwacu basaranye ngo nintabivuga ngo ubwo ngo ndavuga umuntu wayineye. Ubwo rero mpitamo kuza kubivuga. None se wowe Rubori, kumva barimo babikwemeza urabihakana wowe? Urakoze cyane muyobozi wacu. Yewe muri ayo mezi 4 avuze ndabihakana ashingiye kuri iki ngiki. Mu mezi 4 nari ndi i Kigali. Ubwo naje kugira ikibazo nyuma y'iminsi nk'itatu, ndaza umukobwa cyakosa twari dusanzwe tuziranye, naraje ndamusuhuza bisanzwe turanaganira, nta nubwo twaganira igihe kirekire. Muraganira? Ntabwo twaganiriye igihe kirekire, ariko ahantu twaganiriye ntabwo icyo gikorwa cyari kubasha gukorwa pe. Urakoze. Reka tubaze abaturage turi kumwe aha ngaha, kuko hano ni mu gacaca turimo turacoca amagambo kandi dukemura ibibazo byo mu mudugudu wacu. Tubaze abaturage, mwebwe murabyumva gute ibyo Rubori yiregura avuga? Murumva ari byo cyangwa si byo? Murabyumva gute nk'abaturage? Ni igitekerezo cyiza. Njyewe ndumva kuba yaba yaramupashe ku byo yaherewe ubuntu nta ribi rwose. Oya pasi icyo ariko ko ibyo ngibyo. Wewe uretse ntituraguha ijambo, turaguha ijambo Rubori wowe. Iki ni igitekerezo. Igitekerezo. Uriya mukobwa arayayana. Abantu benshi bo muri karitsiye bakunda kuhatira amavi. Ubwo se ni gute wavuga ngo uyu musore ararenga? Babana kuvuga cyane. Ararenga rwose. Baba kuvuga. Ejo bundi saa 4 duhura wari uvuye he? Babambeshyera ibyo rwose njye nawe. Baba yatwitse abapeti bose dore usanga bafunze imihanda saa 8 z'ijoro, iyo nikase ngiye kunywa akantu nawe turahahurira. Ejo bundi twari no mu bisi bazabana. Ibyo byose impamvu yo kugira ngo uvuge yuko bamufata. Uyu mukobwa ntabwo yoroshye rwose. Ibyo byarabaye hari uyu mukobwa ntabwo yoroshye, nanjye mperutse. Byarabaye se ubundi umuntu igajya kumuzana njye akaza akabibwira ngo birabaye. Ubwo nyine ahubwo byarumvikana. Genda saba ijambo. Inama mudugudu yatubwiye ntiyatangera. Zendinda yatangiye bangutse. Irahinda. Banguka niwe waburaga rwose, niwe waburaga. Abana. Saza muri iyi. Zehe. Ibyo usanze turimo. Ndakumva mba nkwambuye. Umukobwa ngo bamutenda mba nkuroga. Kandi hano turi mu gacaca turagira ngo turebe uko twakemura ikibazo. Bagize gute? Bamuteye inda. Baguteye inda? Ndaguzetse ko banza bwaye n'impanga. Ahubwo se ko mbona afite mu nda zera imbiri he? Oya ibyo sinabyumva. None se ubundi ahagaze hano akora iki? Byabayeho rero. Ko namuzuye mu nama waje gukora iki? Gutanga ikibazo. Ikibazo cy'iki se njyewe sindi umubyeyi wawe? Nyine ngo baramuroboye. Ariko muceceka mujya bamuroboye bate se? Mujya muceceka ari uko babahaye ijambo. Muvuga ari uko babahaye ijambo. Mujye mukomeze ngende se mwumva rwose. Mukomeze njye sinabyumva. Mubwire nabo uko byagenze abyumve, yasanze bigeze hagati umusaza Ndinda. Ntabwo abizi neza, yabyumvise neza arumva bidasobanutse. Njye nari ndimo nigendera ndangije ndi gutaha mpura n'uno muhungu duhuye, arangije arambwira ngo nimuhe, ndabyanga. Mbyanze ahita afata. Umuhe iki? Umuhe iki wa mwana we? Nakubwira. Nari nabyanze arangije ahita afata. None narabimubwiye, mubwira yuko yanteye inda, none yanze kubyemera. Mbega kumira ngo yaguteye inda. Ntakubwira bwa bujipo bwawe na nyoka kubuza wa mwana we. Muzececeka rwose ntabwo byaba. Mbega kumira kubyara abakobwa b'iyi minsi mudugudu. Dore uyu nguyu ko turi kumwe na nyina ejo mubwira ntiyumve. Ubona ko byagenze. Reka twumve uyu mumama nawe icyo yatubwira kuri iki kibazo, byanga bikunda kirabonerwa igisubizo. Uyu ni wa mukobwa ugenda yirirwa avuga ngo bamuteye inda. Hano uyu nguyu aho ariho hose anyuze agenda avuga ngo bamuteye inda. Akabara adakandagira. Mbega kubyara nabi. Ngaho tujyana n'uwo muhungu. Jyana njye nungarukire mu rugo. Turajyana se ntabwo yabyemera muzehe. Mu kibazo aho kiri rero muzehe, uyu muhungu Rubori nawe ntabyemera ko byabaye. Niko shanga vumvura. Kandi nta n'umwe unamushinja ko yamubonye. Murakoze cyane mubyeyi nawe twibwirire wumve. Nk'uko wari ubivuze neza ndi Rubora ariko umukobwa wanyu arambeshyera ntabwo namuteye inda. Ndetse nawe muzehe rwose wihangane ntabwo inda ayifite. Arabeshya nimba anayifite ntabwo ari byo yayimuteye. Ubwo atwite ibiyaga. Ariko rwose ntabwo nimba anatwite ntabwo ari byo yayimuteye. Atwite ibiyaga. Ni Rubora ariko ntabwo nigeze mutera Rubora. Mubyeyi ihangano nyumve rwose arambeshyera no mukobwa. Mva mudugudu. Ndakurikiye. Mudukize rwose dore mwabana mwe ni mwebwe igihugu cyagiriye icyizere mudukize. Kuko uyu mwana ntabwo angaruka imbere jyewe. Reka tubaze uyu mukobwa koko niba ibyo avuga byizeye neza, kuko hari uburyo bugaragaza yuko umuntu yatewe inda. Hari n'igihe bapima bya bindi ngo bita ngo DNA. Mumubaze rwose. Ibyo mvuga nibyo, nimba mugira ngo ndamubeshyera ngaho tugende mbadupime kwa muganga, nibasanga atarwaye sida bamenye rwose ko atigeze afata. Oya oya tugende. Oya tugende kwa muganga. Urwaye sida mwana we. Urwaye sida. Oya nta sida. Aho kugira ngo nere. Nyoko namuzanye atarwaye sida, nawe urwaye sida sha. Ikibazo ari uko muvuye kwa muganga. Niba ntabyo wakoze ubwo ntayo urwaye. Akaba yabaye rero. Ako kari agatego. Tujyane nanjye waranyanduje se ko mbiruka kukurya vuba.